Listen, hari byinshi bitigeze bivugwa mu rukundo rukekwa rwa Titi Brown ndetse na Nyambo Jessica. Umubyinnyi w'umunyarwanda ishimwe Thierry wamamaye nka Titi Brown ari mu rukundo n'umukinnyi wa filime Nyambo Jessica ndetse rumaze no gushinga imizi nubwo aba bombi babyitarutsa. Tariki 16 Gashyantare 2023 nibwo ku mbuga nkoranyambaga hatangiye gucicikanaho amashusho y'uyu mubyinnyi Titi Brown yahuje urugwiro n'umukinnyi wa filime Nyambo Jessica uri mu bagezweho muri iyi minsi. Ni amashusho yagarutswe n'undi binyamakuru byo mu Rwanda ndetse n'abakoresha imbuga nkoranyambaga batangira guhwihwisa ko aba bombi baba bari mu rukundo, dore ko aya mashusho yagaragaye ubwo aba bombi Titi Brown ndetse na Nyambo Jessica bagaragaye bari igisenyi barimo kubyina indirimbo Jugumira DJ Felipita, Chris Easy, Kevin Kade iri hafi gusohoka. Aya mashusho iyo yitegereje neza ubona ko aba bombi barebanaga akana ko mu jisho, ariko ubwo bakavuga yuko bari gukora challenge, ubu n'uburyo bwo gukundisha abantu indirimbo. Nyuma yo kuvugwa cyane mu rukundo, Titi Brown yahakanye aya makuru avuga ko badakundana ahubwo barimo gukora na filime ya Nyambo Jessica, anatebya avuga ko ubwiza bwa Nyambo atamwemera. Ku bantu begereye Nyambo Jessica ndetse na Titi Brown bavuga yuko uru rukundo ruhari uretse ko aba bombi baba bashaka kuruhisha, dore ko hari uwavuze ati yego barakundana rwose, none se nimubona ko rwatangiye kubatamaza. Bari baravuze ko bitazigera bigera mu itangazamakuru ndetse babanje no kubyirinda, ariko muri iyi minsi byatangiye kubatsinda cyangwa se byatangiye kubaganza ko bakundana. Yongeyemo agira ati twebwe dusanzwe tubizi ko aba bombi bakundana kuko aho umwe ari niho n'undi aba ari, by'umwihariko iyo habaye ibintu byo gusohokana. Yongeyemo ati erega buriya batangiye gukundana ubwo Titi Brown yari ari hafi gufungurwa, Nyambo Jessica yamusuye no muri gereza imageragere, birashoboka ko byaba byarakoze Titi Brown ku mutima atangira kubishyiramo imbaraga gutyo. Titi Brown afunguye rero byahise biba akarusho, batangira gusohokana kenshi, bavugana kenshi, natwe tugera aho turabimenya turabizi ko bakundana rwose. Kugeza kuri ubu Titi Brown cyangwa se Nyambo Jessica baracyahakanira kure iby'urukundo rwabo, dore ko no mu ijoro ryashize Titi Brown yabajijwe kuri live mu kiganiro cyabereye kuri Instagram ahakanira kuri iby'urukundo rwe na Nyambo, ahubwo avuga ko ari ubushuti gusa, ndetse na Nyambo yunga muri iri jambo avuga ko ari ubushuti gusa. Umva ino video witonze. Nyambo mwaramubonye ukuntu ameze, mana akeneye iranzobe ntago ikeneye guhinduka igikarama, urumva se akeneye umuntu urumva uzi ugashyira itafari ku buzima bwe agakomerezaho agejeje, mana nanjye ubwanjye ndakiyubaka wangu urumva, nanjye ndakishakisha ndacyashaka kugucera bro urumva. Rero kuba tubona umwana nk'uyu nguyu mwana ngiye ntabwo ndagira ubushobozi bwa kafodinga Nyambo bro, singiye kubabishya urumva. Hari n'abantu banabimbwiye muri comment ati Titi reka reka muramubishya radere iki cyana ntabwo iki cyana gihagaze ibiciro urumva. So urumva mwana ridamutusi rero ibintu bamurimo mwana mwibwe buriya mama muri no kunkomeretsa ikindi mana njye mutima wanjye uracyakora urumva, ko nta muntu utakifuza kumushyira amago urumva, ariko njyewe nyine mwana ni umushuti wanjye kandi Imana urabona hari ukuntu umuntu akugira agushyira ahantu bita muri bro zone bro urumva mana agace ndi single ntabwo ndaba ready man bro, ntabwo ndaba ready kabisa urumva. Okay Titi ari single cyane Nyambo nibyo nk'inshuti na urabizi neza ko ari single nari navuga ariko nari navuga njyewe ibyo nzi yanambwiye nuko yambwiye ko nta mukunzi afite ari single. Ngayo nguko, kora subscribe kuri channel ya Tubi Media TV ujye ubona inkuru nyinshi